ni update zikomeye cyane zikomeje gutigisa byeruye inare za sarambwe ndetse n'abashigikiye M23 umunsi ku munsi badashaka kumva isaha ku isa n'umunota ku munota ku barwanyi benshi bakomeje kugenda basiga ubuzima aho naho bise mu kibaya cya Nyiragongo habonetse urutonde rw'abasirikare benshi bakomeje kugwa ku mirongo imbere ku rugamba ku ruhande rwa M23 ingabo za wazarendo zakoze ikintu bise operasiyo ku rwego rwo hejuru ku buryo zakomeje gutigisa byeruye izi ntare za sarambwe ngo zikaba zaraburiwe irengero muri iki kibaya iby'iyi nkuru mwaba mwarabimenye ku rundi ruhande ariko nanone bikemezwa n'abasesenguzi ko bikomeye cyane ku ruhande rwa M23 ibyo barwaniye hafi imyaka enye bishobora kuba bigiye guteshwa agaciro n'ingabo za FDC ngo zanze kuba zamanika amaboko zigakomeza guhangana ndetse no kubongamira bikomeye cyane M23 ku buryo ngo ibi byose ngo byatumye neza neza intambara bayigira iy'ubutita ngo bakaba barimo gutinya bikomeye cyane kurasa igisirikare cya FDC ku birindiro byabo kuri Sadekeho ngo byabaye ibindi bindi aho muri Sake ngo nyuma yuko babahaye ubutumwa bukomeye cyane guko bongera kwica umusirikare umwe gusa w'igisirikare cya Sadeke bizaba bibi kurusha ndetse ngo ibi bizabazira ibyago bakomeje kuba bikururira mu buryo bukomeye cyane ibyo byose ibyo guharira intambara FDC ubundi bakamanza bagerageza amahirwe byo byifashe bite ibyo byose bikubi hamwe muri politique na diplomacy kwaje neza ngo tubinjizeyo ku 5/5 mu butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo akomeje kuba ubw'ikibi bitewe n'umutwe M23 kugeza ubu akomeje kuba ikibazo cy'umutekano kw'abaturage b'abanye Kongo baba kongomani byo byose turaje tubabwire sibyo gusa ariko none ku ruhande turaza tugaruka ikinshasa uko byifashe ese ibi bibazo by'umutekano birakorwa hiki ko barimo guhatiriza bikomeye cyane ndetse baniginga wirwa Felix Antoine Tshisekedi perezida w'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ko yaganira n'umutwe M23 byo byose akabyanga kubera ko afite icyo arwanira ndetse afite n'icyo avugira ibyo byose turaje tubigarukeho bibaye ku ihemamvu byose bikubiye hamwe mu bitero biteye ubwoba ndetse ngo bikabije cyane birimo gukorwa n'igisirikare cya FDC ngo abantu barimo kugenda bahishwa bikomeye ukubera impamvu z'umutekano ukomeye cyane bashaka kurindaho aya makuru ko bashaka kumaraho M23 mu buryo bw'ibanga rikomeye cyane imboni zacu ziremeza neza ko muri operasiyo zirimo kumvikana cyane cyane ku ruhande rwa M23 ariko FDC yo ikaba yaricecekeye ku rwego rwa nyuma mu gihe ng'abasirikare bagera kuri 280 bitaganyijwe neza ko basize ubuzima mu kibaya cya Nyiragongo ni operasiyo nakomeje kubabwira neza bise infiltration springbok iyi ikaba ikomeje gukora amabara mu buryo bukomeye cyane ndetse ikakomeza no gutungura igisirikare cya M23 aho bita ngo ni ibirindiro byabo ndetse ngo naho bafashe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bikaba bikomeje kuba bibi gusa iyi operasiyo yazanye urupfu irarunutsa neza neza muri iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyuma yuko bigaragaye nyuma kitarenze amezi 6 gusa bakomeje kugwa abarwanyi benshi bakomeje gushira muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku ruhande rwa M23 nyuma yuko M23 ibonye by'ibikorwa ndetse ikavuga neza ko iby'intambara bidashobora kurangira mu gihe Felix Antoine Tshisekedi ngo bataganira nibura ngo bakayorohereza ku rundi ruhande ubona ko ubushake bwa M23 mu kuganira na Felix Antoine Tshisekedi arabufite ariko Tshisekedi ngo ufite icyo yizeye ndetse ngo ubu arimo kugenda abyinira ku rukoma bigendanye na raporo arimo guhabwa na leta majuri y'igisirikare cya FDC ibyo byose ngo byasubije neza neza
mutima mu membero uko buryo kuganira n'umurwe M23 kwabari ukuyiha amahirwe mu buryo bukomeye cyane. Ibyo byose ngo nabwo bikozwa ndetse ngo ahubwo ni ugukomeza akabasukaho umuriro n'aby'imikino ndetse n'inama arimo gutegura zikomeye cyane zishobora kwibasira bikomeye cyane icyo bise ibyo bihugu bikomeje gufatanya n'umutwe M23 mu bikorwa bikomeye cyane bya gisirikare by'intambara bikomeje gusesengurwa kandi kandi bikagaragara neza ko nk'ibyo bihugu ibimenyetso byagiye bigaragazwa ndetse na raporo zigatangwa kandi n'amakuru y'ubutasi bw'igisirikare cya FDC akabyumva neza bagakubukoraho iperereza ryimbitse agasanga ari ibyanyabyo byo byose bikumvikana mu ngingo iremereye cyane ikomeje kugenda itigisa noneho ibitangazamakuru byemezwa neza ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yabigiye gutangiza intambara nshya aha mu gihugu cy'u Rwanda nyuma y'uko ngo birimo kunugwanurwa mu buryo bukomeye cyane bikavugwa muri ibitangazamakuru byandika muri ubu butaka si ibyo gusa ariko none handi bikavugwa neza ko ingabo za M23 igihe kizagera bakayimanikira babonye neza ko bakomeje gupfira muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyuma y'uko ibyo bakurikiyeyo cyane cyane ngo bari targeted nabyo ngo bigendanye n'ubusahuzi bw'amabuye y'agaciro bakomeje kumvikana ndetse ari mu bwoko bwa kuruta zahabu n'ibindi bikomeje gusahurwa bikomeye cyane ibyo byose bikaba intandaro y'intambara ngo ibyo kubohora abaturage ndetse n'ibindi ibyo byose ni ukubyibagirwa ku rwego rwa nyuma ahubwo M23 ngo irimo gukora ibikorwa bibi byo kugenda ibongamira abaturage nyuma y'uko bamwe na bamwe batangiye kugaragaza izindi nkuru zicukumbuye zimbitse ku baturage bamwe na bamwe bagiye bagirwamo uruhare mu bwicanyi bukomeye n'abarwanyi ba M23 ariko nanone ngo bikagirwa ubwiru kugeza n'ubwo ngo abasirikare ba FDC ngo babyitiriwe yewe cyangwa mu kimwe bakabyitirira abazarendo ngo n'ibisasu byayobye ku ruhande rwa FDC ngo bakabiyobereza mu baturage kandi mu bigaragara ngahubwo ari M23 yabibashiriyemo ku bwinshi ibyo ironda ruhu ndetse n'ironda bwoko bikomeje kumvikana mu nkambi byo bikomeje kuba bite nyuma y'uko bigaragaye mu nkuru zikomeye cyane vuga neza ko ngo hari abari mu nkambi runaka ngo bari muri ubu bwoko ndetse abandi bakajya muri ubwoko ibyo byose ngo bikomeje kujya habi ndetse ngo ubu ni ikibazo gikomeye cyane ubuyobozi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bugomba gukurikirana ndetse bugakemura mu maguru mashya kuko ibyo ari bibi cyane kurusha ushobora gushirisha mu mvuto bikomeye cyane igisirikare cya FDC ndetse ngo bagashirwaho amakosa menshi cyane ku bigendanye no kugenzura izi munzi zikomeje kumvikanaho ibikorwa bya propaganda zikomeye cyane ku rundi ruhande z'ibyo gusa ariko nanone biravugwa neza ko leta ya Kongo nyuma yo guhabwa ubufasha igisirikare cya MONUSCO bikorwa bigendanye n'urugamba mu gihe babonaga neza ko M23 irimo kurenganya bikomeye cyane abasirikare ba FDC ku mirongo imbere ku rugamba nyuma y'uko binagaragaye ko M23 ubwinshi bwabo buruta neza neza hafi ibihugu 9 biri hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byaje gusova igisirikare cya FDC ibyo byose byongeye kumvikanwaho neza ko MONUSCO igomba gufatanya n'abasirikare ba FDLR mu guhangana byeruye n'igisirikare cya M23 ibyo byose bikumvikana mu yindi ngingo ikarishye ndetse nakomeye ikomeje neza kugenda yumvikana ikagenda isobanura ibindi bintu bikomeye cyane bagomba gutekerezaho kabiri abanyekongo ngibaze niba MONUSCO yemeye kuba yapfira abaturage b'abanyekongo ntiguteweho umunyekongo ugiye kwemera ko ikiswe balkanization igihugu kindi kigashingwa muri iki gihugu ibyo byose bizabagira ingaruka zikomeye cyane bigendanye n'imihahire ndetse n'ibindi
bikomeje kumvikana birimo umutekano muke ibyo byose ngo ni ibintu mugomba kurwanya mugatangira amakuru ku gihe kareka gutera imijugujugu Félix Antoine Tshisekedi ndetse ngo mumuharire ibibazo byo muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo we